muheto w'umukogoto igihame cy'intu. Aha, nizere ko ukomeje kumera fresh sana cyane kabisa. Nizere ko ibintu bikomeje kumera neza cyane. Nongeye kuguhereza ikaze hano kuri Simba Only TV. Nizere ko umeze neza cyangwa se nizere ko ibintu bimeze neza cyane kabisa. Nakubwira ngo rero niba aribwo ukigera hano kwica no kora subscribe kugira ngo tuzajye tugenda twibanira mu nkuru zigezweho cyangwa se amakuru y'imyidagaduro nyena nkugezaho umunsi ku munsi, haba mu Rwanda hano haba hanze y'igihugu. Genda nkugezaho amakuru agiye atandukanye gatanu kuri gatanu. Nakubwira ngo rero niba aribwo ukigera hano kuri Simba Only TV, kora subscribe kugira ngo tuzajye tugenda twibanira mu nkuru zacu zigiye zitandukanye, ubuzima bw'ibyamamare, amakuru aba ari gutrendinga hano mu gihugu cyacu haba hanze y'igihugu, byose ngenda mbikunyuriramo nkagerageza kugenda mbikugezaho hano live gatanu kuri gatanu. Uko rero buri munsi nangira mbikubwira, nakubwira ngo niba udukurikirana uri hanze y'igihugu cyangwa se uri hano mu gihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, ndetse nibagiwe n'umujyi wa Kigali kabisa, nongeye kubashimira kandi nanabahaye ikaze kabisa ku rukundo muguma mukomeje kutwerekana. Nakubwira ngo niba ureba ibiganiro byacu tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, nakubwira ngo kabisa uri umuntu w'ingenzi cyane. Nanakubwira ngo kuko buri munsi nangira mbikubwira cyangwa se buri munsi nangira ibiganiro byanjye mbikubwira, niba utameze neza no kwihangana, niba utameze neza no kwihangana, gusa uyu munsi iyo bitameze neza biba bishoboka yuko ejo byamera neza. Rero no munsi nibagira amahirwe bikaba bimeze neza, ni ugusenga ugakora cyane kugira ngo uzagire n'amahirwe n'ejo bizamere neza. Nanone nkubwira ngo rero birashoboka cyane, birashoboka, ntabwo twese tuba tugomba kumera neza. Uyu munsi iyo umeze neza hari abandi baba bameze nabi, so niyo mpamvu rero twese tuba tugomba kubyumva tukumva yuko ari ibintu bishoboka cyane rwose 100%. Rero nyemerera dutangire n'amakuru yacu. Ushaka kwibaza ngo rero uno munsi naguteguriye iki? Uno munsi rero naguteguriye ubuzima bwa Nshuti Divine Muheto. Uyu ni Miss Rwanda 2022. Uyu rero niwe naguteguriye ubuzima bwe. Uyu nguyu rero niwe naguteguriye ubuzima bwe. Ushobora rero kuba wibaza ngo naguteguriye iki kuri uyu mukobwa wabaye Miss Rwanda cyangwa se yegukanye ikamba muri 2022. Ngira ngo murabyibuka yuko uyu nguyu ni numwe mu batumye saga ya Prince Kid zamuka cyane, cyangwa se Prince Kid yatabwa muri yombi. Ngira ngo murabyibuka yuko uyu nguyu ari umwe mu basohoye hanze amarikodi cyangwa se navuga ngo amajwi uwo bita Prince Kid arimo musaba aga happiness. So uyu no munsi rero naje kugira ngo nkugezeho bimwe mu bintu utaruzi cyane ku buzima bwa Miss Rwanda 2022. Ese bimeze gute? Ese akora iki mu buzima busanzwe? So nibyo rero mbanje kugira ngo nkugezeho nkuko mana nabikubwiye. Hano tukugezaho ubuzima buri social life cyangwa se lifestyle, ubuzima bw'ibyamamare. Uno munsi rero nk'ibisanzwe, uno munsi rero nibyo naguteguriye, ngira ngo murabibona. Uno munsi turi ku munsi wo kwa kabiri rero nk'ibisanzwe mugezaho lifestyle cyangwa se nakugezaho umwe mu buzima bw'umusitari umwe wa hano mu Rwanda. Rero uno munsi nahisemo kuba nkugezaho ubuzima bw'uyu mu Miss Rwanda wayoboye igihugu muri 2022 mu bijyanye n'ubwiza cyane, kuko kuri ubu ngubu niwe uhagarariye, niwe uheruka kwegukana iri kamba ryanahagaritswe mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa ntiharamenyekana igihe iri kamba rizasubukurirwa rikaba ryakomeza kuba hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ikintu umuntu yakomeza rero kuba yakibaza. So rero nkuko nari mbikubwaho hejuru, reka nze dukubite tubangura cyangwa se reka nze nkuramburira iby'uyu mukobwa ewana. Okay, yap, nizere ko ukomeje kumera neza cyane ewana. Nizere ko ibintu bimeze fresh, nizere ko ibintu bimeze neza ewana. Ngewe ibintu ewana ni fire ewana, nge ibintu ni fire kabisa. Rero dutangira n'amakuru yacu nkuko nari nabikubwiye.
dukomereje kuri uyu mukobwa bamwita Divine Nshuti Muheto. Uyu yabaye Miss Rwanda 2022, aza kabisa kuba yegukana iri kamba ahigitse abakobwa bagiye batandukanye nka Kayumba Darina n'abakobwa benshi yagiye ahigika bagiye batandukanye. Gusa nakubwira yuko uyu nguyu niwe heruka kwegukana ikamba ry'u Rwanda kabisa rya Miss Rwanda. Nahoze mbona yuko anavuga yuko uyu mukobwa atazitabira Miss Rwanda World Miss cyangwa se irushanwa ry'ubwiza ku isi hose. Uyu mukobwa yamaje kuba yidekara rero avuga yuko atazitabira iri rushanwa. Uyu mukobwa rero ni ibihe bintu ushobora kuba wamumenyaho. Uyu mukobwa rero uherutse kuganira mu minsi ishize na kimwe mu gitangazamakuru gikomeye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ubwo bakita TV10, yagitangarije ibi bikurikira cyangwa se amwe mu magambo yerekeye ku buzima bwe. Nkuko runanye mba nabikubwiye, uno munsi wo kwa kabiri nkugezaho lifestyle cyangwa se nkakugezaho ubuzima bw'ibyamamare. Uno munsi rero niwe nahisemo kuba nakugezaho ubuzima bwe. Uyu mukobwa rero yatangaje yuko burya yaje kuba atangaza yuko mu bijyanye n'imyidagaduro cyangwa se akunda kwirebera filimi kabisa. Avuga yuko rero uyu mukobwa burya ngo akunda kureba filimi ziteye ubwoba. Impamvu avuga yuko rero akunda kureba filimi ziteye ubwoba ngo nuko akenshi burya ngo filimi ziteye ubwoba biri kuzireba bizakugora cyane kuba wamenya ngo iyi filimi igiye kurangira izarangira gutya cyangwa se birakomezaho gutya. Avuga yuko impamvu adakunda filimi z'urukundo cyangwa se filimi zimeze nka drama, avuga yuko imwe mu mpamvu ituma atazikunda ngo iyo watangiye kuzireba birashoboka yuko niba filimi ifite nk'isa birashoboka yuko wayireba iminota 30 ukaza kumenya uko iri burangire. Avuga yuko rero impamvu ngo uyu mukobwa akunda filimi ziteye ubwoba ngo nuko burya iyo warebye izi filimi bizakugora cyane kumenya ngo irarangira gutya. So avuga yuko rero uyu mukobwa kabisa mu bijyanye na sinema akunda kwirebera filimi ziteye ubwoba. Mu buzima rero busanzwe bw'amakipe ushobora kwibaza ngo afaniye ikipe cyangwa se akunda umupira. Uyu mukobwa rero yatangarije iki kinyamakuru TV10, yagitangarije yuko afana mu Rwanda ikipe ya Rayon Sport Gasenyi cyangwa se Gikundiro. Uyu mukobwa rero avuze ko afana Rayon Sport. Ku mugabane w'Iburayi aza kuba avuga yuko afana ikipe ya Manchester United. Iyi ikaba ari ikipe ibarizwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Aya makuru mba ndi kubwira Silverplay, iyi ni inkuru ushobora kujya ku kinyamakuru TV10 ukayisomaho. Rero uno munsi niyo mpamvu naje kugira ngo ngezeho ubuzima bw'uyu mukobwa wabaye Miss Rwanda 2022, ni nawe uheruka kwegukana iri kamba. Uyu mukobwa rero avuga yuko burya ngo kimwe mu bintu yishimira cyane, avuga yuko burya ngiyo yasaba mu gusabana akunda kuba ari kumwe n'inshuti ze cyane. Ni umukobwa ukunda guseka cyane. Ikindi avuga yuko mu biryo akunda burya ngo uyu mukobwa kwirira ifiriti. Burya ngo iyo yagiye wananga ifunguro rye akibona ifiriti biba ari nk'itegeko kaba agomba kumwenyura. So ubwo rero n'ubuzima ndi kugenda nkugezaho bugiye butandukanye, lifestyle cyangwa se ubuzima bwa Nshuti Divine Muheto. Uyu akaba yarabaye Miss Rwanda 2022, ni nawe uheruka kwegukana iri kamba. So dukomeje rero ushobora kwibaza ngo uyu wundi mu bisanzwe uyu mukobwa afite izihe projet cyangwa se kuri ubu ngubu ari gukora ibihe bikorwa. Uyu mukobwa rero ikindi kintu nakubwira cyo nuko aherutse gusohora hanze magazine cyangwa se navuga ngo ni nk'ikinyamakuru ariko kimeze nk'igitabo bita Sense. Iki kinyamakuru rero cye kikazajya kiba cyanditsemo inkuru zigiye zitandukanye. Ni igitabo yavuze yuko azazengurutsa mu gihugu hose. Ni igitabo yavuze ko azazengurutsa mu gihugu hose, haba mu market, mu masaro de coiffure, mu masoko. Iki gitabo ugashobora kuba wakibona kabisa ukagenda wakisomera inkuru zizajya ziba zanditsemo. Yavuze yuko rero iki gitabo kizajya kiba gikubiyemo ibintu byinshi, inkuru z'imyidagaduro, ubuzima busanzwe abanyarwanda babayemo cyangwa se social life. Ese abanyarwanda bakora ibihe bikorwa, bakunda iki? Uyu mukobwa rero yavuze ko iki gitabo nibyo bintu bizaba bikubiye muri iki gitabo kabisa. Nakubwira ngo rero niba rero rwarukigera hano kuri channel Simba Only TV, kora subscribe kugira ngo tuzajye tugenda twibanira mu nkuru zacu zigiye zitandukanye, amakuru y'imyidagaduro, showbiz, nibyo ngenda nkugezaho hano live 5 kuri 5. Nakubwira ngo rero niba rero rwarukigera hano kuri channel, kora subscribe kugira ngo tuzajye twibanira no mu zindi nkuru nzajya ngenda nkugezaho cyangwa se no mu bindi bintu kabisa tugenda turushaho kugenda twirebera. Mubwira yuko burya ngiyewe nkugezaho amakuru y'ibyamamare, amakuru ese byamamare bayeho gute, amakuru ari gutrendinga. Nagiye nkugezaho inkuru zigiye zitandukanye, hasi wagira ukazireba. Mubwire ko ushobora no kunyarukira ku mbuga nkoranyambaga zanjye hose, banyita Simba Only, haba kuri Instagram, Twitter,
Facebook hose wanyita Simba Only. Ushaka kumereza igitekerezo cyawe, ushaka kumereza inyunganizi yawe, byose birashoboka cyane kandi ngiye mbihereza n'agaciro. Kubwira ngo rero kora subscribe niba ari rwaro kigira hano kuri channel kugira ngo tujye twibanira mu nkuru zigiye zitandukanye cyangwa se mu makuru aba ari gutrendinga agiye atandukanye. Nagushimiye rero kuba warebye iki kiganiro cyose ukakirangiza hano kuri Simba Only TV. Wakoze cyane.